Nagira ngo munyereke ahantu bari, nanjye mbanze mbasuhuze hano. Ngomba kumenya ubwenge, rega ntawamenya. Mwiriwe, yego. Banyita Muhinde. Yego, mbere y'uko basuhuza nagira ngo mbanze mbibwire. Nk'uko ubibona kuri iriya foto, uriya ni njyewe nari ndi kumwe na meya w'umujyi wa Kigali. Ni umushuti wanjye cyane. Hano twari turi kuganira ku bintu by'ibihingwa, akamaro k'ibiti muri sosiyete. Ku yindi foto hariya ndi kumwe n'umuvugizi mukuru wa RIB. RIB, urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Ni umuntu wanjye bya hafi. Ndizera nashidikanya ko ubaye inshuti yanjye muri bizinesi ntacyo waba uhombye. Hagati aho ndi umuyobozi w'abanyarwenya hano na Melissa arimo mubonyoboye. Nkaba nagira ngo ngusabe uhaguruke dufate agafoto k'abayobozi. Yego, murakoze cyane. Yego. Ndizera nashidikanya ko Mokash itazongera kunyishyuza nyuma y'iyi foto. Kuma Chance. Ah, merci beaucoup. Abana bakunda abandi.